Reka tubaramutse tubahe ikaze na karibu. Ni ikiganiro cya Bench Sport gica ku Isibo TV, aho tuba twatumiye abantu batandukanye. Ni ikiganiro cya sport murabizi, turamutse Christelle, turamutse Nibizi, turamutse kandi Sindi baza ko mumeze neza. Murabona ko nicaye ahantu heza, ni kuri Eden Park Rwandex gutya mu cyapa inyuma gato. Urabona ko ari ahantu heza, hari ibintu novuga cyane cyane nkunda ibintu byo gufungura kubera aba bateka neza, si ibintu byo kugira bimeze neza. Urashaka gusohokana sheri wawe, urashaka kuzana famiye yawe, urashaka kufise n'urubanza mu kirundo, avuga urubanza ahantu ho gukorera ubukwe hasa neza cyane. Urashaka kuhaza rero kwe hasa neza cyane, hari jardin nziza n'ibintu byinshi muriko murabibona. Hama Isibo TV ikora ni Twitter, ushaka kurondera nk'umuntu Isibo kumwandikira ni Isibo TV kuri Twitter, hanyuma Isibo TV official kuri Instagram na YouTube Isibo TV official. Ndibaza ko rero ibintu bimeze neza cyane. Murabona ko nicaye hagati y'ibisambo bibiri bro. Reka mvuge ngo ibisambo none baranyica. Nicaye hagati y'ibisambo bibiri. General w'igisambo baho. Ere nibaje mumbabarire. Mumbabarire. Umusivile wise umu general niko bimera. Yese turi kumwe n'abafana novuga ati nibo ba mbere mu gihugu na hanze, na cyane cyane ko n'abafana b'amakipe abiri akomeye nga mu Rwanda, amakipe y'ibikombe derby nyene. Omba abakinnyi baba bari mu kibuga bakina, ariko no hanze abafana baba bari batanye mu mitwe, bavuga ati biragenda gute. Rero twagiriye amahirwe yo kubakira mbere yuko umukino uba. Ni ikipe ya APR FC izakira ikipe ya Rayon Sport ku munsi wo ku cyumweru, ubwo hazoba ari ejo mu gatondo. Ehoya, ejo mu gatondo match iri ku mugoroba ku cyumweru, dimanche match niho izoba 15h kuri stade ya Huye Butare mu majyepfo. Rero twabatumiye kugira tuganire, na cyane cyane ko umwe wese aba yumva ashaka kumva ibiva muri mugenzi we, bose baharanira bagwanira igikombe. Navuze ko ari amakipe ya mbere agenda akurikirana mu bikombe. Nagize amahirwe yo kubatumira, ngiye kubakira n'uwo muriro bro. Ndababwiye ngo hano sinzi ko ndi buhave, umeze neza fresh wires ko wikanze sister ndacyakufata haduyi ku cyumweru sha. Kandi rumwe ndi kumwe na Rujugiro, benshi baramuzi nako nta n'umwe utamuzi, ubaye uri muri shampiyona y'u Rwanda utamuzi, ntago waba ureba ibintu by'umupira. Ni Rujugiro umfana wa APR FC wa mbere. Twamwakire, reka twakire na Nkunda Match muri Rayon Sport. Urabona ko bose baje bambaye jezi zibaranga, n'abafana b'ukuri. Nkunda Match turakwakiriye. Wakiri ndi Nyankunda Match gutoka kiri neza kandi wakiri ndi nyongo wayase vutu hari igihe kubera morale ndende, kubera morale ndende ikibazo. Rero kibazo cy'aba bafana ba pere bavugira mu bandi, disipuline niba batarayitojwe, niba batararezwe, niba bataratozwe, ngewe birancanga. Hari icyo kibazo wa mugani wa sivile bigize abasirikare, ubundi birangira ari uko nguko bimeze. Mbere na mbere ni uko bakunda kuvuga ngo Rujugiro arakurusha kugira kuvuza vuvuzera ngo arakurusha mugaje ndo mumengo muranganya namushinda byote nta kibazo. Icyo mfa na Rujugiro ni uko yita umusirikare kandi ari umusirikare. None se wowe urazi fashe mu kiganiro, wowe nunzi kwanza uvuye mu cyaro unyumva kuri radio, umbonye amaso ku maso utangiye gusakoza wowe itonda ubwo wowe unyumva kuri radio. Umva kuri radio se kubuhamagara, ariko ngewe barambura ubonyera ibyo duhuri hanga ngo nubundi duhora ugiye bari wabo iwanyu kukirinda mu mujyi wa Kigali nuhagera kukirinda igihugu pana twaje mu kiganiro, twaje mu kiganiro ari kumwe na murabona ko Rujugiro umunsi ntabwo yaje wenyine, asiga afite abantu bamerekeza n'aba bodyguard. Ibintu bigeze ku rundi rwego. Erega uri general niyo ugenda ubu byumva, si general mu muri byose general utanga foro agira ibikabyo birenze ngo ni general mu ibikombe mfite byaba ibya ekipe byaba ibyanjye nk'umufana, ibyo nagiye negukana
binyemerera kwambara amapeti. Oya general Tangaforo ubundi baramuze. Oya witonde general Tangaforo agira bikabyo ibya general Tangaforo kuri siviliani wakwitonze. Wese siviliani ahomba guhazi umenye live mbonye hano ku Isibo TV. Urambonye urakangaranye. Wakwitonze ku Isibo TV ko twese turi. Ah baguye cyo kunywa no kujya nishure sha. Itonde nanje njye nanje amafaranga twese. Nta kintu vite. Ikipe yacu bahita kimaranzara. Kimaranzara. Ikipe yanyu mwereke message shaje umukinyi wanyu yanyamiki. Ufite ibibazo. Nuko ari hose geze bafite ibibazo ni baheruka guhema. Message ntibaheruka guhema. Message ari ukuntu uyukomeye ugenda ubyumva n'umuntu w'umuturanyi cyangwa yakipe ya mukeba bakwiyambaza. Ni message meze. Ibibazo nyine ari umukinyi ari umukinyi wa Rayon Sports se ari umukinyi wa Rayon Sports wari waza kwemerwa muri cases aya ni cases ari umukinyi wa Rayon Sports waza kwemerwa muri apa urabona ngo dufite ibibazo barangiye gutoya yabahamagaye na bamuhamagaye wari wari umukinyi wa Rayon Sports waza kwemerwa kuri cases. None mwebwe hari ubushobozi mufite bwo kuwahemba. Twebwe bayita ikipe bita kimaranzara. Ni nayo mpamvu. Muhembera mu ntoki. Muhembera mu ntoki. Mbere kuri banki. Banki ni populaire. Banki ni populaire. Banki y'igihugu. Urumva. Banki ya mbere ku isi. Banubaha. Ubwo ugiye ku CSS. Ubwo ugiye keze keze ni ingabo. Okay. Guys, reka tumvikane, reka tuze kumvikana kugira tuganire n'abantu bakuri iki kiganiro baze kumva ingene bimeze. Ntibyo biba byoroshye guhuza abafana ba ma ekipa atandukanye kandi akomeye, biba bigoye muraza kwihangana nimwumva nyene bandushishijwe nta kundi. Ni Rayon Sports imaze igihe kitari gito itari kwikura kuri APR imikino umunani idatsinda. Oya barimo barakubeshya, barimo barakubeshya ni imikino irindwi. Imikino irindwi harimo itanu iyo uyu mujama nazi na match zabaye. Itonde nje ndazizi ni imikino irindwi. Ni imikino irindwi. Muri imyaka ingahe kwa shaka bitandatu basa. Reka dufate ni komeza, reka komeze nibarize ngunda match. Ngunda match reka ngomeze mwibarize. Reka dufate kari imikino irindwi. Dufate kari imikino irindwi mutari kwikura imbere ya APR kandi ni ekipe ya Rayon Sports daheruka igikombe. Yes. Cya championa. Urumva atari vuba cyane. Mbega ino match. Iyi match ni mu itsinda cyangwa mukayitsindwa simbizi ikimana ategeje cyangwa mukanayinganya ni match uri gufata gute uri kubona gute kugira reka ngo babe mukuri reka nkuyagire nkire no mu kirundi reka nkuyagire urumva nkubwire sibyo wasanga naka ngagatakaza no kuvuga ngo ikipe ya Rayon Sports urumva twebwe kuri inshuro urumva ejo ku cyumweru saa 9 ihuye ndacya gasuzuguru twebwe abakunzi ba Rayon Sports turambiye agasuzuguro ka Pele urumva kuri inshuro ndashaka guca agasuzuguro ka Pele ubundi njyewe nkunze kubivuga ni umuntu yaguteye mu rugo uramuzimanira ape nize ndayizimanira ibitego ihuye urumva yaje mu rugo iyanza mu majyepfo mu ntara y'amajyepfo urumva ariko ubyibuke ko ari kukirinda igihugu apana kucyanika ubyibuka kwa ukirindira igihugu kucyanika hano hirya ni hano hirya itonde hano ni mu ntara y'amajyepfo ni mu rugo wowe uradutera mu rugo turakwakira turakuzimana ni macye iri kubona gute nk'umufana muri rusange wabwira nk'abantu ni macye mwiteguye gute bimeze gute mbega mbo uyu munsi turi ku isabato ku isabato ku itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri sibyo kuri inshuro ku itariki 12 ejo urumva ejo njyewe ndakubitira umuntu mu rugo iwanjye ubundi ukuntu umuntu yisunutsa akisunutsa za atari ko hari abatetse ikira reka nzengeye wowe abafana ba Peni genda bakubitira ubutare bataye barira noneho ngende mbaherekeza mbakubita urabona inka iyo bagenda iyo yivuye kona bagenda bayikubita ibinoni inyuma niko ndaherekeza Peri nyigarura mu murwa yansanze mu rugo ihuye reka dufate ku rundi ruhande turi kumwe na Rujugiro umufana wa Apele ukomeye iyi mace ni mace mufite ni mace mufite rindira abandi kandi ako baje ni mace mufise novuga ko atabwo mufise novuga ko atagihunga muri ho kubera ko ni mace zishika muri indwi mumaze gutsinda mugiye guhura na ekipe mudaheruka idaheruka kubatsinda harimo nizo kunganya harimo nizo kunganya ariko urabona ko Rayon Sports iheruka gutsinda Apele kera ni mace ubona gute nka wewe nk'umufana mbo Krista ipusi ni ry'imbeba sinkuru nakomeje kubivuga cyane ipusi ni ry'imbeba sinkuru ariko imbeba ni ry'ipusi bizaba inkuru bizaba breaking news imbeba ninde ipusi ni icyo nshatse kuvuga biragoye urumva
biragoye kumva tugereranye se Djibouti yateye Amerika. Biragoye cyane kumva nk'ikipe y'igihugu y'u Burundi n'urugero yatsinze ikipe y'igihugu ya Brezil cyangwa se gatsinze ikipe y'igihugu y'u Bufaransa cyangwa ya Argentine. Ubwo rero ku munsi wo ku cyumweru ni imodoka bita hoho izaba yahuye n'igare. Icyo nshatse kuvuga ni hoho n'igare bizaba byahuye kubera ko Rayon Sports ifite abakinnyi bawaya waya hariya gufunga baro n'ibibazo. Ndashaka ko niseta umwana muto azabanza akazunguruka kuri master agafunga rase agatera jongle akamukubita robe urumva akamutsinda igitego nk'umwana w'umunyarwanda aciye no kuri ruvumbu. Ndashaka guterura reyo abantu bakunda kureba filime ya Samson. Hari ahantu umufilisitiya yafashe umuntu mugenzi we umufilisitiya mugenzi we yateruye arazunguza inshuro esheshatu akubita hasi acika umugongo agatirigo ngo kavamo. Ndashaka guterura inshuro nyenge nagare esheshatu mwaterura nkakubita hasi imitsi y'umubiri yose igashwanyagurika. Ubundi bitogenda gutyo nk'uko uri kurabivuga ugasanga batsinze byo nakubwiye ngo biragoye cyane ni inkuru kumva rero yatsinze APR ni inkuru ku isi yose ahubwo n'ibinyamakuru by'iburayi bizandika kuko ikipe maze gutsinda inshuro reka twe niyo naba tubaza gutsinda inshuro eshanu ikipe maze gutsinda inshuro zirindwi idakoramo yarazanye abanyamahanga ikipe maze gutera nkakubita hasi urumva ikipe ndusha ibikombe ifite ibikombe 20 bya shampiyona fite ibikombe 14 igikombe cy'amahoro fite ibikombe 3 bya Sekava Kagame Cup nageze kimwe cya kabiri bitaritwa Champions League na Confederation Cup wewe uravuga ngo wageze ngo mama tsinda amatsinda byarangiriye itonde nta mukinyi wa Rayon uziko passport zahindutse itonde itonde ndumva wiyahuje amagambo ndumva yahuza amagambo se ngiye kugira ngo mfite ibibazo itonde ndumva ushaka ko yahuza amagambo se ndyo bawitonze genda ngo umbwire ngo ndagira ngo mbanze umbwire ngo kuri iyi nshuro agasuzugo niko nshira hariya mu rugo agasuzugo itonde ejo ni ku cyumweru kwa padiri nyine mu hano hije uneza amatwi neza ranyanga FC oya nako kutwaranyanga iba yita gikundiro wivuga oya bayita gikundiro wowe vira banga wowe wivuga ase kuzara cyo ko numva utangiye kwizana mino bakwira banga ngo hari bacha amafaranga yaba iyi niyo kipe bita gikundiro urumva turi kuri APR na Rayon Sports andi makipe ni dushaka azanye ibintu ngongo ndaje indebe ari gutya babita barangizima hari indege itazima kwisi hari indege itazima kwisi ya wibuka ko indege itazima urakanga wageze ngo muri kimwe cya kabiri twageze mu matsinda ya CAF Confederation Cup na Champions League neza matwi tujya muri kimwe cya kane itonde twazanye igikombe mu ndege ibyo bintu ntabwo ubizi twazanye igikombe mu ndege urumva wowe nta nubwo uzi ko meze ujya gorumare ntabwo uzi ibyo yagukoreye hariya Zanzibari ndabeshya se niba mbeshya nawe wikirinda wamenye ko witonde ntaragiye mugira iwanyu wari ntaragiye mugira wari utaranavuka wowe witonde wajya ko kumva niyo mpamvu nicaye hagati abantu bashobora no kurwana nicaye hagati badutse bakabakaba amatara ntabwo ari ibishirira bazunguzaga ahubwo wowe ikipe y'abanyarwanda urayitiranya urumva iyi nshuro ndagukubitira mu rugo uzongere kwita ikipe y'abanyarwanda rero ikipe bayita reyo Amavubi ikipe y'abanyarwanda n'igikundiro ikipe y'igihugu niyo kipe y'abanyarwanda ntuzongere kuko abantu bose 90% usibye ba bandi nashatse kuvuga nibo bafana reyo wowe nawe imitima inangiye gikundiro genuri gikundiro gikundiro genuri gikundiro gikundiro genuri gikundiro tuzayirwanirira tuzayirwanirira haba ku mugoroba cyangwa se ijoro ryose na reyo ni yacu turwanirira abo bakinnyi badufashe turwanirira ngo abakinnyi badufashe rwanira perezida nadufashe twebwe twita gikundiro kwanyagurika ntabwo ari uko babigenza tuza kwanza iyi ni morale y'abafana iyi ni morale y'abafana nk'uko n'umukinnyi uzi ko wagira ngo uri mu kwezi cyangwa mu zuba eze ko mbona wahiye ubwoba wazanye na bodyguard ufite ikihe kibazo uradusanga mu rugo
uradusanga mu rugo ahubwo ugende ubu byumva uradusanga mu rugo urasanga twakwiteguye sirujuje ni appel turi nitubigaruka ko yari mu bara mutsinda umugabo hari ibintu bimaze imisi bivugwa byuko mutsinda kuko ni ibintu bigaragara nkunda amazi baratsinda ariko abafana bakabora kukibuka ubikurahe wari wumva twamutegeze hari umwe wari umukinnyi w'abayemba hari umukinnyi wari wumva byatangiye gusakuza hari umukinnyi wari wahemba rujigi hari ikibazo bamaze iminsi bavuga kuri match iheruka muheruka gukina mwakinishije umukinnyi wamaze kugurishwa none se ko twakinisha umukinnyi wamaze kugurishwa ferwafa urabivuga iki byo ahubwo abareyo twagira inama Baba barazanye umutima mubi turagira inama byiringiro rage ngo umukinyi wagurishije ahubwo rage ubashiremo turagukubita none turagukubita ugize none se kumbashije icyo kibazo kugira ngo twumve ko muzongera ku cyumweru muramukinisha kuki yagurishijwe ubu tuvugana akaba kiri n'ubwoba nyine n'ubwoba mwanze kumurekura mpamvu yatereka reka tuzamutereka twaramutanze ku itariki 14 nibwo azagenda urumva kapira hasi uri kwikanira amagambo watuje kwanza ibintu biba muri twebwe ni ibintu twebwe twikanira ntago wikanira kugira ubwoba uragira ubwoba uragira ubwoba ugakinisha umukinnyi wamaze gutanga Yes, ni match z'abakobwa ku cyumweru tariki 12 aho bizatana mu mutwe nababwiye ko kwicana n'abantu bagabo niba babyoroshe aha nica hagati kugira bataza kugwa n'abagabo bataza kumerana nabi ni match rero mubona ko bose ku mpande zombi bakajije no vuga inguvu na cyane cyane ko yaba Rayon Sport ifuza igikombe yaba na APR irashaka icyo gikombe irashaka kukigumana n'ubundi ariko umuntu akibaza ibintu biraza guhera gute biraza kurangira gute eske aya majambo bavugiye nga rujugira avuze ko bidashaka gukunda ko Rayon Sport batsinda nibitagenda uko bizogenda gute nkunda match nati ngomba kuyitsinda kuri no shuru ngomba guca gasuzuguro bitagenze uko uri kurabyifuza bizogenda gute era kurungu wansanze mu rugo era kurungu wansanze mu rugo kwakira mu rugo ndakuzimanira we niba guhereho nk'umushyitsi uze kunsura mu rugo iwanje wari umushyitsi wanje uze ngenda kwakira naraterese ntereti nyanza urumva ndakwa ubukwe ntabwo nabushize kure nabushize hirya yabo ibutare ku cyumweru n'ubukwe umugore aratahi wanje umugore ahora ari umugore aratahi wanje wamutsinze naho yagiye urumva wamutsinze aracyahari ibikombe bigomba kujya mu bindi urumva nabyo biranotwa uwo mupetire uyu mupetire kwikira igitabo ugaseka nabyo biranotwa urambajije ngo nibitaba yagambanze kumbwiza ukuri ngewe natangije mu mbuga ngo ndashaka guca gasuzuguro ako gasuzuguro nibijyanwa ku gaca rero bizongenda gute sinye niko uyu musivire hari ikibazo twubaha uretse gato twubaha ingabo zacu z'igihugu turazubaha cyane ziyobowe n'umukuru w'igihugu urumva itonde gatoya ariko kuri iyi nshuro ntabwo dushaka abasivile bivanga n'abasirikare ngo biba gatogo urumva iryo jambo itonde ikipe ni iya gisirikare kuri umusivile ndi umusivile urumva ingabo z'igihugu ahantu urancanze rero ujugira arancanze ikipe ni iya gisirikare n'ingabo z'igihugu mu bakinnyi hari umusirikare urimo none se arisenali ntabwo ari ikipe ya gisirikare cy'ubwongereza se cyacyo manchester se kabiri na kimwe urinzi urayizeho muri kenya urinzi urayizi iki ni iki ko mwagiye muri militari gemu ntuzongere kunonga intoki ko mwagiye muri hoya singa utunga utoki hoya rekare itonde uri siviliyani nanjye uri siviliyani ni ikipe y'abaturage nawe uri ikipe iri aho ngaho y'ingabo ahubwo twabonye match y'abajepe yahuje
abandi bajepe abandi nari mpari ni ikipe y'ingabo z'igihugu nta musirikare namo ari kuyoborwa n'abasirikare muri Kenya igisirikare cy'igihugu muri Kenya urumva birabananira ihembwa nane birabananira no si yabana b'abasirikare yaba bana b'abasirikare munda match yavuze ngo muri adopta ngo eh yigo yigo nyine urumva niyo mpaka kufata ibintu ngo bitandukanye wowe urambira ngo ni yabana b'abasirikare hari umwana w'umugeneral uri muri apel umwana w'umujenerali nakubwiye ngo ikipe ni ya gisirikare ni ingabo z'igihugu mukubwire ari yabana b'abasirikare mukubwire uwacyamana urumva neza uwacyamana wapfa mukubwire ariko arabishoboye arabimerita nyine niyo bakoranye kubwira ngo ni ikipe mwebwe mu ingabo z'igihugu murabagenerwa bikorwa ngo murahore yose murabafana b'abagenerwa bikorwa kuko nubundi ntaje mu yakwize n'abakwita Rayo Sport nyamukana agira mu gikoma mugashimire apel twanga hoya baza ko ufite ikibazo mujya mutumira abantu bafite bafite urumva ngo murahore Rayo Sport usebeje isaro ry'inyanza iso yakwize n'abakwita Rayo Sport Doreso yara kwanza kohereza inyanza muturere 30 nufita impamvu uze ngo muturere 30 itonde umwami yarabavuga iyi ni ikipe umva umbwire umwami yarabavugira ko umwami yabasuzaba yoba iyi ni ikipe iyi ni ikipe umyaka 5 igera mu buzi yagi umva igira hiba banza umva ubanza uba ikipe yashinzwe n'umwami uneza amatu iyaba wubaha imana ikibeho ni hehe wari kwishye nanjye ndakubaza imana yaramwanye ihaho umusaza ukara abaza wakwitonze ko nduzi ufite ubwoba imana yarakuremye iguha amenyo y'umweru ntiyaguhaye amenyo y'ubururu imana yarakuremye mu maraso indani mu maraso indani mu maraso indani mu maraso indani urumva yashinzwe n'umwami ihabwa umugisha na padiri wowe urabyumva neza nibutazi n'amateka imana namureyo ubaha imana ye baba we bayita gikundiro bayita gikundiro y'abanyarwanda wowe urumva nandi kuririmba nini mvuga ngo ntamureyo ubaha imana ikipe bayita imana imwe ikipe imwe back ni popereri regis ishaka ne fuperi perezida numwe kiriziya ni gaturika ishaka ne fuperi perezida ni kagame abafana n'abaperi n'abareyo n'igikundiro bisha kumvugiramo igikundiro wowe wiza n'ibintu birebire ikipe hawe umugisha nu yawe umugisha urumva ubu tuvugana urangiza ikiganiro ndagutegera usubire iwawe ahubwo wowe umbwiranze kukumeneramo nkunda match mu byukuri igihe ndi haranumvise mwakoze ikiganiro cyiza cyane ariko ejo ejo bundi ni ibindi kwanza ni wowe n'uzakira organization y'abafana zimeze zite organization rero zimeze fite ubukwe ku cyumweru ku itariki 11 umugore naramusabye musaba inyanza ni nayo mpamvu nafashe ubukwe nkabushyira hafi yiwe aho bita ibutare urumva ni ukuvuga ngo rero ku cyumweru ubu tuvugana bisi 20 z'abafana bazagendamo zizaba zihagaze kurenje ni ku cyumweru saa 12 za mu gitondo imodoka 20 hariya nyabugogo kurenje ni ukuvuga ngo mvuze 20 za kwasiteri hari imodoka enye zatembera u Rwanda mwarazibonye kuri online tembera u Rwanda amafoto mwarazitobera uburetse wimvugiramo hariho na nimero za telefone umunyarwanda wese ukunda APR ushaka kugendana n'abafana ba APR azamanuke ku cyumweru mu gitondo saa 12 nyabugogo bisaba kuburu kwanza bisaba kuri umufana wa APR kuko nta murewe wayigendamo ntibibaho bisaba kuri umufana wa APR bisaba kuba ufite nawe ubifite kugira ngo uzamanuke ko ntago inywa amazi ubundi kujya kuri match umufana uzitwaza amafaranga make ni noti y'icumi kubera ko uzagenda uzagera wishyure tike unywe n'amazi
nunabishaka muri tembera urwanda rwose twashizemo nibyo bihumbi 10 hari miti kiyo kugenda no kugaruka no kwinjira muri stade cyane no kwinjira muri stade nda match so nta kuntu kuri bimeze hariya ni mu rugo tugomba gusanga abantu mu ntara majepfo ira nini puze kwikinisha ni nanini hoya tu ni nyamirambo niho dukorera karasisi tumanuka tugihuye yes hariya neza niho duhagurukira kuko nubumva ntago twaye kwivanga yes biragaragara ko uyu mamukino nkari finale ya Rayon ubundi mukatangira mukaryana nkuko abantu uri kwibateka bavuga ati mbatsindwa birakarangira ikipe kajya mu muhanda ikipe ifite ayivuka ivuka inyanza ni mu rugo uri umwana weje bundi akoze bakwitonze wowe kuvutse ejo kwa peri vutse ejo abayifana bo bafanaga koje kibazo cyabo ico kibazo cyabo abafanaga afana peri none anga bafanaga kimbe koje kibazo urumva nuko bari kubigutega ayo ma umva ubwire iyo mitego yose iyo mitego yose ndi mu rugo urumva gutega ibyo byose bwa bakabahita basa nabaho bagiye mu muhanda cyangwa se bakatatana ariko nanone hari ubundi buryo bwo kuhita mugaruka mu murongo ikipe mukamo yicurika yeho pressure igatangira kubuhura nibibazo ahubwo namukagara usosezonyu nahabuzi yes umva mbaze mubwire kuri inshuro niyo mpamvu natangiye ikiganiro wenda uratwemereye gutsinda wenda uratujoininze kano kanya ariko nitwatanye ikiganiro navuze ngo uyi kuri inshuro ndacagasuzuguru iyo umwanza gutema urugo iwawe uramwiteguruka muzimanire ape yanti mu rugo mu ntara majepfo aho yavukiye mayizi yo ngiyo aho yavukiye cyane mu rugo wanje ndayizimanira kandi ndazamuka nyiherekeje nyisunika nyikubita reka dusoze umuntu wese nafate ubutumwa genere abafana be yes none bake baba bihorera kaduhere kuri mu rugo oya kuri mu rugo turahera kuri uyu ni we uri mu rugo gutakanye cyane mu rugo ari mu rugo iwanje nsaze mu rugo oya yatsaze mu rugo azacyaza kiriwe abandi uzicyo bita kwa kiriwe abandi uzicyo bita kwa kiriwe abandi wowe uturuka mu yena reba kuva ikiganiro cyo ukajya kuyobora ibutare oye itonde muhagarariye abantu benshi nkundama gira ubutumwa ugene abantu muri rusange na okay nta kibazo abakurikiye isiba tv ndabona rero umusivire aba yisitsa nta musivire wisetsa gutyo sha iyo bitoreza urumva oye itonde wowe ubutumwa ngenera abakunzi ba sport ku munsi w'ejo ku cyumweru ku itariki 22 ndabashishikariza twese duhurire ibuye cyane cyane abari mu ntara y'amajyepfo burengerazuba ni benshi abo duhagukana bo n'ubundi gahunda zose zirapanze urumva dufite uko twe dupanga ibintu amafani club ni menshi ari Kigali nari mu ntara zose hari abantu ibyo ngiye burasirazuba n'iburengerazuba hari za Rubavu abo bose na abantu turimo gupanga gahunda kuvuga urumva ndi muri komite ya animasiyo urumva ya animasiyo nyine y'abafana kuri buri match nyine urumva ibyo byose ni ku munsi w'ejo ikindi twebwe icyo mbwira abakunze ba Sport kuri incu ni baze duca gasuzuguru mwanzu nta guteri wawe uzamwereka ko wabiteguye n'abandi makipe ariko shatse bakujya inyuma kuko ni uburyo bwo kugarura mukandagira oya ni nabwo oya ni oya kuri incuro twebwe turaca gasuzuguru niko twe dushaka guca n'andi makipe arebere ku rundi ruhande rwa APR umusango producer tukona kazi nyingi nashakishije umwanzi mpera Nyagatare kandi gushaka umwanzi ni uguca hose inguni zose nahereye Nyagatare umwanzi ndamuboha manuka imuhanga umwanzi ndamuboha mugumishayo ariko ubundi gushaka uwo bita Haduyi Haduyi ndamufata ku cyumweru gahunda rero kimeze abafana ba peri ni gahunda murabizi kuma groupe tubaho inkoko niyo ngoma
ku cyumweru mu gitondo nta kibatangira nta kibajena ekipe imeze neza ni yabana b'abanyarwanda ifite ibikombe birusha iby'abandi buri kimwe cyose duhemba neza nta kibazo na kimwe gihari ikibazo gihari rero gisigaye nabantu sinshaka abantu muzakererwa ndashaka ko tuzagenda kuko ubundi discipline ni turanga muri apel urumva tugomba kugenda neza ariko nabavandimwe tuzabatwara neza ko baje twe tugiye iwabo ariko tuzabarinda sibyo tugiye iwabo tuzabanirira umutekano tubagere ya mahoro nkuko polisi ikunda kubivuga ngo gera ya mahoro nibagerayo ariko mu gutaha rwose sinshaka kumenya ngo mama cyo Kristo azabegera hazagira ugomba kubarondera nibyo nako ndababwira ndi nako ndababwira ikindi kintu nshaka gusaba kuva namenye ubwenge natangira gufana numva iyo natsinzereyo ngo banyibye bakwibiki ese mu mushaka tuzazane aba Maroke basifure tuzazane aya batanzania basifure oya njewe ndi kuvuga kuko bampaye ijambo we watoje urumva tuzazana abarundi cyangwa abatanzania basifure icyo nsabare ubutaha nimba tsinda ku cyumweru sinshaka umureyo uzajya gutuka hari ingingo kuko nta mushobozi reyifite bwo gutsinda kuri inshuro urumva nabivuze kare harimo umugabo w'umufilisitiya utera urundi akamuzunguza gatandatu amukubita hasi agacika katirigongo urumva nzamuzunguza gatandatu ndashaka kwiterura nkayizunguza kane nkayikubita hasi nkayicagagura imigongo ibintu byose ibyo wivugisha byose urumva wansanze mu rugo nakwiteguye ubura wigira ikibazo washoje nda bareka dusoze reka tubashimire byinshi mwabyumvise nibaze ko umukino uri dimanche nico ndabisabiye gutsindwa kunganya gutsinda sinze ndababure ngo mu nkwepe match irangiye ngo muzombwire ibyo twumvikanye ngaha mwabimbariye tuzorabere iyo dimanche bega bizogenda gute darabafana bapeli nibo bakunda gukubitwa bakiruka babanga ibintu nibi tuba duhari twebwe turindire umunsi wa dimanche niho impaka zizocika tubashimire ko mwemeye kuza kuganira natwe namwe mwakoze kutwakira hano ku Isibo TV ndetse rwose ndabona mufite jaride nziza ahantu mwakirira abashitsi batugereho rwose batugereho nyamuneka muri Eden Park babagereho mutugereho abo numvise harimo akantu ngo kikofi ikofi oya ntacyo wowe ariyo wageze ubundi ku Isibo no kuri Eden Park urasubira no problem oya wigira ikibazo njewe ni ikipe y'abanyarwanda nayo ni umwe mu bakunzi ba Rayon Sports tondo okay reka dusoze twabashimiye ko mwemeye kuza kuganira natwe tubwire abakunzi bacu mukore subscribe kuri Isibo TV Isibo TV official niho hari ibiganiro byacu kwa mbere kuambere saa tatu hanyuma kuwa kane samanije kugera saa tatu abari mu kiganiro cya Bench Sport hama samedi mu gatondo saa tatu za gatondo gushika saa tanu hama tubibutse rero ahantu turi nababwiye ko turi kuri Eden Park na ahantu heza cyane nabigarutse ko murazi ko nkunda kwirira hari ibifungurwa byiza ushobora gusohokana sheri wawe Rujugiro kuri ka kamodoka waguze keza ukamuzana nta ngorane ukaza kwicara murabona ko asa neza cyane itonde sha itonde twe turi kimaranzara ahubwo turikimaranzara ahubwo abare bose izo ni paka hano bazaza witonde ahubwo ndashakadogo sha we Sylvian sha Sylvian wiyize umusirikare sha bitashya itonde nawagaruka tuzasubira.